n'imbundi yakubitiwe hanze amaraso yabyutse akubura hafi y'imbuga yakuburaga ntacyo yishinza kuburaga amaraso ayatabika hitaka niwe rero wabikoze ndihe nta wundi wabikora kuko nta umugabo nta kumeje babiri babatungana umugabo agapfumwe mw'iryo joro kandi nanone mba ejo bundi uyu mugabo yaramwifatiye amufatanye undi mugabo Amakuru y'urupfu rwa Mutarugera Jean d'Amour waruzwe ku izina rya Rutwe warutuye mu mudugudu wa Gacurabwenge mu kagari ka Gacurabwenge mu murenge wa Byumba akaba ari mu karere ka Gicumbi yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki 10 z'ukwezi kwa karindwi ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari Musonera Inyansi yashimangiye ibijyanye n'urupfu rwa nyakwigendera ngo dore ko uyu muryango wari umaranye igihe gisaga imyaka 5 mu makimbirane nubwo babanaga mu nzu imwe ngo ariko buri wese yari afite uburiri bwe Oya ntabwo twahamya ko ari wamwishe izi nzego zibishinzwe nizo zibikurikirana gusa ikiriho kimwe kuko batabanaga mu burezi bari bafite ikibazo ariko ntabwo wavuga ko ari wamwishe aka kanya nanone twaba twihuse turaza kumenya ibiva mu nzego zibishinzwe uyu mugabo yitwaga nde umugore yitwa nde batuye mu mudugudu he n'akagari mu kagari ka Gacurabwenge mu mudugudu wa Gacurabwenge mu murenge umugabo yitwa Mutarugera Jean d'Amour umugore akitwa Mukeshimana uyu muryango wari umaze igihe kingana iki ubana mu makimbirane makuru ahari ni uko bigaragara ko bari bamaze imyaka nk'itanu batumvikana neza kubana mu rugo gusa uburyo bari babanyemo ntabwo byahagarikaga umutekano bakoraga abana bakahuriza hamwe abana nta kibazo kidasanzwe bagira ikidefe ariyo niyo ngiyo yo kutabana mu buriri gusa ariko nta ndefe amakuru y'urupfu rwe mwayamenye mute menyekanye mu gitondo abana kenya saa moya ari umwana w'ubuhindwanye ajya kubwira umuturanyi batamakuru uyu mugabo hari ibikomere yasanganywe cyangwa murakeka ko yaba ari n'urupfu rusanzwe ibikomere bikomere arabifite ariko bavuga ko yageze mu rugo abifite kubera ukuntu yari afite ubumuga bavuga ko kubera akunda kunywa inzoga ngo yaguye ariko ubwo urumva ntabwo tubyinjiramo mbere y'uko inzego zibishinzwe zimenye ukuri nyako gusa ikigaragara ni uko atakomerekeye mu nzira arimo ataha ko hari abarimo kuvuga ko ashobora kuba yishwe n'umugore we ibyo nyine ntibarabivuga nk'abaturage ariko inzego zishingira ku makuru zikusanya zigafata umwanzuro akarugendo ntabwo rero birihutira guhita tuvuga ko ari umugore we n'ibimuhama nyine ubwo niwe uzaba ariho ariko ntabwo nta munota twamuha bafitanye abana bangahe bafitanye abana batatu bakuze bafitanye abana batatu bakuze mutari hejuru y'imyaka 19 kuri ubu hakurikiyeho iki cyangwa se ni ubuhe butumwa mwagenera indi miryango ibana mu makimbirane muri rusange hari inzego z'umutekano zije gukurikirana iki kibazo ngo hamenyekane urupfu rwe gusa muri rusange ubutumwa duha imiryango ikunze guhura kugira amakimbirane iyo twayimenye kenshi tubayiganije ariko ikintu twibandaho ni ukuba saba kugerageza kubwizanya ukuri kugirana ibiganiro mu miryango burya abantu baba ni baganira byanze bikunze n'uwakosheje akemera kumva ko ribaye ariko akiyekisikuzi ibyo bintu bitanga avantaje mu kongera kunga aba bana iyo umwana atsimbaraye niyo ari mu ikosa cyangwa undi nawe agatsimbarara nicyo kintu gituma hakomeza kujyamo inzika twe turabahuza nk'inzego zibegere tukabaganiriza ariko burya icyiza tuba twifuza ku miryango ni uko niyo tubaganirije umwe aba agomba gushaka uburyo aca bugufi ku wundi kugira ngo babane neza kuko iyo tuje kubahuza kenshi usanga umwe ashaka guhisha amakosa ye n'undi bikagorana rero tuba twifuza ko imiryango ibana bakaba bashyira imbaraga mu guca bugufi twe tukaza twunganira kuruta uko
bakomeza guhisha ibibazo byabo kugira ngo duhore tubahagarika. Ese undi executive, aya makimbirane ko mva maze igihe kirekire, kuki batatandukanye ubundi bwo aya makimbirane bwo yarashingiye kuki? Bo, kuba bataratandukanye byo ntabwo basezeranye byemewe n'amategeko nubwo babanaga mu makuru mfite. Ariko amakimbirane mu ngo uru rugo by'umwihariko birashoboka ko ashobora kuba yaraturutse ku burwayi mugabo yagize. Yari afite ubuhe burwayi? Ni ubumuga. Ni ubumuga ntiyagendaga neza, byari biri muri procedure yo kwivuza, ariko nicyo gishoboka kuba cyaratumye batagenda bahuye. Ubumuga bugatuma buteza amakimbirane yo kuba n'umugore ararukwe n'umugabo akararukwe? Ibyo bibaho cyane. Gishobora kushingira ku bashakanye n'abanga baziranyeho, supurise umugabo wenda inshingano ze kuzuza bigenda bimugora, umudamu wenda akagira ubundi buryo bimunanira kubijera, yakwitwara gutyo n'uwo bashakanye agatangira kubura kontrole yabyo nyine bigaturuka. Ariko umudamu agaragaza ko umugabo we akunda kunywa cyane, yasinze. Kuri ubu ishusho iraho cyangwa se imvamutima z'abaturage urabona zimeze zite? Uyu mugore we yaba yamaze gutabwa muri yombi mu giperereza riri gukorwa, bimeze bite? Inzego z'umutekano na RIBU zirahageze, ntabwo yari agatawe muri yombi, ariko wenda bakurikije amakuru n'ibimenyetso babona niba ari buze kwanzura ikiri bukorwe. Ari uwo mudamu aracyahari, nyine tegereje igikurikiraho. Amazina yawe bakwita nde? Tunagushimiye. Nitwa Musonera Inyasi. Musonera Inyasi. Yeah. Uyu mugabo yari afite imyaka ingahe? Umugore wari mu kigero cy'imyaka ingahe? Bombi bari mu kigero hagati y'imyaka 30 na 45 aho ngaho hagati. Mu gihe umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari avuga ibi, ku ruhande rw'abaturanyi b'uyu muryango bashimangira ko uyu mugore ngo ari we waba wiyiciye umugabo we, ngo dore ko yari aherutse kumufata arimo gusambanira inyuma y'urugo. Umugore yari arimo asambana ejo se umugore nimba undi yakubitiwe hanze amaraso yabyutse akubura hafi y'imbuga, yari yakuburaga ntacyo yishinze ngo yakuburaga amaraso ayatabika hitaka. Ijoro ry'ejo bundi iri ritari iryakeye hari umusambane mbe bamufatanye hafi y'urugo rwabo neza. Bari hanze se cyangwa bari bafite ahantu mu gashyamba ariho mbe bari? Noneho umugore w'uwo mugabo wari uri gusambanya uwo wapfuye yababonye nyine babirimo abarya runono, abarya runono ku buryo abafata arabafata ku buryo n'abaturage bahuruye arabibereka. Bambe babirimo mbe bakora. Ejo rero ejo biriwe mu isoko bashyamiranye umugore n'umugabo, urumva mbe umugabo yaramutse avuga ati koko kunkoza isoni iyo ujya i Kigali ugasambanira i Kigali ntuze gusambanira mu imbere y'urugo. Umugabo yahise apfa kandi ejo bari biriwe bashyamiranye urwo rupfu ntahandi rwaba rwaturutse. Nanone ikindi kuba yaramutse ari kukoropa mbe akubura hamwe amaraso yanyuze atabimenyesheje ubuyobozi ni ikindi kibazo. Ikibazo cy'amakimbirane hagati y'abashakanye ntabwo aribwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru, aho bumvikana bakeka ko umugore yishe umugabo cyangwa umugabo akica umugore we, ariko ugasanga kugeza kuri uyu munsi wa none iki kibazo gisa nk'aho cyaburiwe umuti. Mu gihe abayobozi mu nzego zitandukanye badahwema gusaba ko abafitanye amakimbirane bakagombye kuzajya biyambaza ubuyobozi, byaba na ngombwa buri wese agacukwe. Ibi kandi bibaye mu gihe mu karere ka Gisagara hari umugabo ukurikiranyweho kwica umugore we amuziza ibiceri 200 by'u Rwanda. Kugeza kuri ubu urwego rw'ubugenzacyaha RIBU bwatangiye ibikorwa by'iperereza ku rupfu rwa Rutwe kugira ngo hamenyekane nimba Mukeshimana Beatrice wari umugore we yaba ari umwivuganye cyangwa nimba hari ikindi cyaba cyihishe inyuma y'urupfu rwa nyakwigendera. BTN TV mu mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valens Papi.